Hello, murakaza neza kuri Jose Official TV, channel yacu y'ibijyanye no guteka. Abantu mukunda igikoni, mbahaye ikaze. Niba ukunda ibirayi byo mu kabari, dore nguko ukuntu ngewe mbitegura. Ibirayi byo mu kabari murabona ko bihiye, bimeze neza, birasa neza na salade ngiye twakoresheje. Niba uri mushyashya, ari ubwa mbere ubonye iyi channel, banza ukore subscribe. Mbahaye ikaze rero kuri Jose Official TV. Uyu munsi tugiye guteka ibirayi byo mu kabari abantu benshi bakunda, biryoha cyane, bihumura, ndetse biba bisa neza. Ibirayi rero ngewe uburyo mbiteguramo ngiye kububereka, nawe nimba ari bwo buryo ubiteguramo umbwire muri comment, kandi ntugende udakoze like. Dufite ibirayi rero bikeya, ibirayi 7 nibyo nakoresheje. Turabironga neza, noneho tubikuremo aya maso yabyo, ni uku nguku. Hari abantu bakunze kumbaza ngo ese ibirayi ngo ubitekana n'igishishwa? Yego, ubishyiranamo n'igishishwa, ariko ntibivuze ko wabura kubiborora. Hari ukuntu haba hagiye hari utuntu tumeze nk'utwiso, urabanza ukadukuramo. Yego, niba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, ubanza ukore subscribe. Ngewe rero ukuntu mbikora, mfata cya kirayi nkagenda nkitunganya. Hari ahantu haba hagiye hari utwiso nk'uko nabivuze, ahantu hagiye hari utuntu tw'utwobo, ibitaka tuba tumeze nk'utwinjiyemo. Hari n'igihe usanga ikirayi gifite akantu kameze nk'ahantu batemye, urabanza ukabikuzamo icyuma nka gutya. Rero mubanze mukore subscribe kugira ngo ninzajya nkora video iyo ari yo yose mujye muhita mubona notification, kandi mwibuke gukanda ku nzogera. Niba iyi video uyikunze, ukore like. Ibirayi rero ndabanje mbikoreye isuku nk'uko nabivuze, ninsoza kubikorera isuku nibwo ndi bujye kubikata. Turaza rero gutegura na salade nyuma, salade yo kurisha bino birayi nk'uko mwabibonye ku mafoto. Ni salade nziza yoroshye gukora, ihendutse, umuntu yabirisha, kuko bino birayi biba byiza iyo ubishyizeho salade, hanyuma ukabirya, cyangwa se ushobora no kubirisha inyama, icyo ushaka. Ushobora gushyiraho mayonezi, ushobora gushyiraho ketchup, icyo wumva kikoroheye kubona. Rero ngewe akenshi tubishyiraho salade, kubera ko ibi birayi ngiye kubitegurira abana, nta rusenda ndi buze gukenera. Rero namaze kubironga no kubitunganya neza, ndagenda nkata gutya mo imbere akantu kameze nk'agasaraba. Ndakata ikirayi mo kabiri mu buryo buringaniye, hanyuma ncemo akantu kameze nk'agasaraba, nabyita nk'agasaraba, kugira ngo amavuta aze kwinjiramo imbere n'ikirungo kize koroha kwinjiramo. Rero ikirayi iyo kikiri kibisi, tuno dusaraba ndi gucamo ntabwo uba ukibibona, ariko iyo gihiye biba bigaragara, bihita bigaragara iyo gihiye. Yego, kuba ari ukugira ngo amavuta aze kwinjira mu kirayi gishye mu buryo bworoshye. Rero ndasoje kubikata, ikintu cya mbere nkora ngewe ndabanza nkabitogosaho gakeya bikoroha, kuko ibi birayi birakomera. Murabizi ko ibirayi bya Kinigi bigira amafufu cyane cyane. Urabitogosa, nshyizemo, ndabitogosanya n'akunyu gake, ka kunyu gakeya cyane, kugira ngo taste ize kwinjiramo imbere, amazi ayinjizemo imbere. Ibirayi rero ubitogosa rimwe ugahita ukuraho. Bimaze gutogota mbikuraho, ndagenda mbikuzamo ikiyiko kugira ngo bidakomereka. Ntabwo ari byiza gukoresha louche, ariko ari ibirayi byinshi, njye nuko ari bike ushobora kuminina. Nyuma yabyo rero tugiye gufata ya safuriya yacu dushyiremo amavuta, amavuta asanzwe y'ubuto niyo tugiye gushyiramo. Noneho amavuta iyo amaze gushya duhita dushyiramo ibirayi. Urumva uburyo ngiye mbitekamo, mba ngira ngo bishye neza kugira ngo bitaza kugujagurika. Hari igihe keretse atari Kinigi wabitekera aho ngaho, ariko ari Kinigi wabanza ugatogosaho. Ibirayi rero mbishyize mu mavuta. Mu gihe mbishyize mu mavuta ngiye kuba nkata ibirungo ndi buze gukoresha bya salade, ndetse n'ibyo ndi buze gukoresha mu gukaranga ikirungo. Ndabanza nkata igitunguru na puwavuro, igitunguru gisanzwe. Igitunguru ndakatamo ibice nshatse, kuko nyuma ikirungo ngenda ndaza kugishyira muri blender, niyo mpamvu igitunguru nkikase gutya, ntabwo nkase duto cyane. Na puwavuro ni uku ndi buze kubikata. Niba ari ubwa mbere ubonye channel ya Jose Official TV, ukore subscribe, kandi nimba ubona iyi video uyikunze, ukore like, hanyuma uze kumbwira muri comment icyo mwifuza ko nzabatekera ubutaha. Nimba ushaka ko nzabatekera ubutaha, mumbwire icyo nzabatekera. Turakata puwavuro udusate tutari duto, tutari tunini, n'urunyanya nuko ndi buze kubigenza. Hanyuma urebe ahantu handitse Jose Official TV, winjiremo. Bashobora kukubaza ngo "View channel", winjiremo neza. Urinjiramo urebe video zose nagiye nkora, ni nyinshi zitandukanye. Izi ni tungurusumu, udupiyese babyita ngo iki, utuguse tune, nitwo ngiye gushyiramo. Nababwiye ko ntari buze gukenera urusenda, ariko mu kabari akenshi bashyiramo akantu k'agasenda. Ushobora gushyiramo agasenda gakeya muri ibi biryo. Ushobora gushyiramo agasenda. Ngewe rero kubera ndi buze kubihaho abana, ntabwo ndi bukenere urusenda. Tugiye kwarura ibirayi byahiye rero, ugenda ubihindura nk'uko nababwiye nabivuze. Ibirayi ugenda ubihindura imbere n'inyuma. Urabona ka gasaraba nagiye ncamo gahise kagaragara. Turabikuraho, ubundi dutunganye isafuriya, duhite dukaranga cya kirungo. Ibirayi birahiye, nta gisigaye. Noneho tugiye gukura hano amavuta, tuyagabanye kuri iyi panu yacu. Turakuraho amavuta yose, ipanu isigaye itose. Ndashyiraho bya birungo, igitunguru na puwavuro, hanyuma nimara kubishyiraho ndindire bimere nk'ibishya, gapfundikireho gatoya. Niba uri mushyashya kuri iyi channel, ukore subscribe. Hari abantu bambwiye ngo ajya gukora subscribe bikanga. Nimba ukora subscribe bikanga, ugomba kubanza kugira email. Hari igihe uba utarashyizemo email muri Google, akaba ariyo mpamvu ujya gukora subscribe ku ma channel runaka bikanga. Ugomba gukereya email ukayishyira muri Google no muri YouTube bitabyizanamo. Murabibona rero ukuntu bigenze. Dushyizemo Maggi na paprika na harya salsa na ka paprika. Paprika ni nkaho ari puwavuro z'umutuku. Dushyizemo n'umunyu. Ushobora gushyiramo hano ibirungo byose wifuza. Hano ushyiramo na soya sauce ubishatse. Noneho nshyizemo n'utuzi dukeya kugira ngo ikirungo cyacu gishye neza. Turapfundikira, dutegereze ikirungo gishye. Murabibona, ikirungo iyo gihiye nta kindi kiba gisigaye, ni uguhita dushyiramo. Ngiye gusya bya birungo byacu, ndabishyira mu kaburenda kanjye. Hanyuma uwo mwabonye ko nakase binini, ni uko nzi ko ndi buze kubishyira muri blender. Iyo ubishyize muri blender rero uhita ubisya bikanoga. Murabona ukuntu bigenze. Ngiye kubishyira muri ya panu, ndabigarura muri ya panu. Usibye ko hano nari nabonye ko nakozemo agakosa kuko nashyizemo ibirungo byinshi, noneho mwashyiramo ibirayi. Maze gushyiramo ibirayi, naje kubona ko ibirungo ari byinshi. Mbonye ko ibirungo ari byinshi, nigijeyo ibirayi ku mpande, bya birungo mbikuramo, kuko nabonaga ikirungo cyahise, murabona ko cyahise kibamo cyinshi. Ntabwo nabifotoye, ariko nahise nigizayo bino birayi gake gake, ndangije ngabanya cya kirungo kugira ngo kitaza gutuma ibirayi noneho bihita biba isosi. Hanyuma nakuyemo ikirungo, nakigabanyijemo ibirayi kugira ngo bize kumuka. Ndabona bidatukuye cyane rero, nshyizemo akandi gapaprika. Nari nashyizemo ubundi agace k'agafuniko, ariko nongeyemo agapaprika gake kugira ngo birusheho gutukura. Murabona ko bimeze neza kandi biratunganye. Uraguma ugacugusa kugira ngo bidashirira. Hanyuma murabona ko bisa neza, biranaryoshye. Ubu ngubu noneho tugiye gutunganya salade. Salade twakoresheje ishu na karoti n'urunyanya n'igitunguru n'agakokombure kamwe. Nakoze salade yoroheje yo kurisha ibi ngibi. Nababwiye ko ibi biryo ari byo ndi buze kugaburira abana, niyo mpamvu nta rusenda rurimo. Murabibona nta vinaigre nyinshi nashyizemo, nashyizemo indimu muri salade. Ndangije ibirayi nabyo nta rusenda rurimo. Murakoze rero kureba videwo yose. Mukomeze mukurikire channel ya Jose Official TV, mukomeze mudushyigikire. Niba ugeze ahangaha ariho usimbukije, ariho bigeze, murabibona ko ibiryo bimeze neza. Ibirayi bya bindi byo mu kabari tujya dukunda kurya mu kabari, ushobora kubitegura iwawe, ukabitegurira umuryango wawe bakanezerwa kandi bitaguhenze. Murabona ko ibirayi birahiye kandi bihiye bimeze neza. Hariya mfiteho igitunguru nashyizeho, ndagabanyaho gakeya ngende nkashyira hano hejuru kugira ngo ibirayi bize kuza kuba bisa neza. Igitunguru ushatse ushobora kutagishyiraho cyangwa ugashyiraho ikindi kintu wumva ukunze, ariko ngewe nkunda gushyiraho ibitunguru gutya. Ushobora guseriva ushyizeho salade, ushobora kubishyiraho inyama, ushobora kubirisha mayoneze cyangwa ketchup, biterwa n'ikintu ukunda. Hanyuma niba ari ugeze ahangaha, ukore like kuri videwo yanjye, mukomeze munshyigikire, mukomeze mutume channel yanjye ikura. Murakoze cyane, murakoze cyane, mugire ibihe byiza. Ibirayi biratunganye na salade yatunganye, tugiye kubiseriva gutya. Murakoze cyane, naho ubutaha. Ariko hagati aho ikirungo ntago nakimaze cyose nk'uko nabibabwiye, ushobora kugishyiraho abakeneye kukirya bakakirya, ushobora no kukibika ukazakora ibindi birayi ukagikoresha, ariko biba byiza ukibitse muri firigo kuko ukibitse mu buryo busanzwe cyakwangirika. Murabona ngewe ukuntu mbigenjeje rero, ushobora kugiha bakagenda basigaho gake gake, ushobora no kukibika ukazagikoresha ubutaha. Nari nibagiwe kubabwira ko nakibitse, ni uko nguko nyine byagenze. Ushobora kukibaha bakagikoresha cyangwa ukazagikoresha ubutaha. Murakoze cyane, naho ubutaha, ciao ciao.